Reka nanone tubashimire mwese inshuti zacu, tubifurize kugubwa neza. Nshimira abantu bose mwamaze gukora subscribe, kandi nanone nshimira abantu bajya bibuka gutanga ibitekerezo. Comment zanyu ni ngombwa my friend, like ni ngombwa my friend, na share kandi ni ngombwa my friend. Hanyuma numara gukora subscribe, urabona inzogera ku ruhande, uyikandeho hanyuma kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru yose tukugezaho kandi tuyakugerezeho kugihe birumvikana. Muri hirya no hino hatandukanye kandi muri ahantu hatandukanye birumvikana, mwese mugubwe neza. Batatu mu maboko ya polisi bamaze kugezwa imbere ya polisi kandi umubare ushobora kwiyongera. Barafunzwe kandi bagiye mu buroko. Ribu yamaze kubatera ipingu, ni batanu si batatu. Aba batanu bafunzwe bazira gukoresha nabi imirongo y'ubutabazi bwihuse kuri COVID-19 iterwa n'agakoko ka coronavirus. Batanu ni abagabo ndetse n'abagore, harimo abagabo bane ndetse n'umugore umwe. Aba rero barazira iki nk'uko nabikubwiye, abantu batanu bamaze gutabwa muri yombi mu bice bitandukanye by'igihugu bazira gukoresha nabi imirongo ya telefone y'ubutabazi bwihuse ku cyorezo cya COVID-19, ariyo nimero itishyuzwa cyangwa se itishyurwa, 1-1-4 cyangwa se 1-1-2. Iyo yombi ni imirongo twifashisha duhamagara kugira ngo tubone ubutabazi. Abangaba rero bahamagaye iriya mirongo batukana cyangwa bahamagara bakina gusa. Nkwibutse ko abantu benshi muri iyi minsi abona nimero yawe akaba araguhamagaye, mu byukuri nta n'ikintu agiye kukubwira, mu byukuri ashaka kugutesha umutwe. 1-1 hari ubwo wumva akubwiye nabi, ubundi akakubaza ngo nimero yanjye ngo wayikuye, kandi niwe uguhamagaye mu by'ukuri. CP John Bosco Kabera, umuvugizi w'igipolisi cy'u Rwanda, yatangaje ko abantu bakoresha nabi iriya milonko babangamira gahunda za leta mu kurwanya icyorezo COVID-19 ndetse n'izindi serivisi zitandukanye z'umutekano. Mwibutse ko abangaba kandi nabo twakaye tuvuga ngo ni ibyitso bya COVID. Abangaba nabo ati bariya abantu batanu bari mu bafashwe bakoresha nabi iriya mirongo yashizweho ngo dufashe abaturage bakeneye ubutabazi bwihuse cyangwa abafite amakuru ku cyorezo cya COVID-19. Bamwe muri bo bahamagaye batukana, hari abahamagaraga basinze bagaceceka ntibavuge, hari n'abahaga abana telefone bagahamagara bakina gusa. Yaboneho gusaba abantu kwirinda guhamagara iriya mirongo bagamije kuyikiniraho gusa, kuko haba hari abantu benshi bayikeneye kandi bifatika ariko ntibabashe kuyibona bitewe n'uko iri bize wayibipye wowe uri kubipa bantu mu bipa. Abibutsa ko bihanirwa n'amategeko. Yagize ati uretse no kuba barimo kubangamira abantu baba bakeneye guhamagara byihutirwa ngo bahabwe serivisi, abakoresha nabi iriya mirongo baba bakora ibyaha, niyo mpamvu bakurikiranwa aho bari hose bakabihanirwa kandi bakagizwa imbere y'ubucamanza kugira ngo bakurikiranwe ibyo byaha, ayo makosa bakoze. Itegeko nimero 24 ryo muri 2016 ryo kuwa 18 ukwa gatandatu 2016 rigenga ikoranabuhanga mu itangaza bumenyi n'itumanaho, imirongo ingingo ya 201 ivuga ko umuntu wese utabiherewe uruhushya n'itegeko cyangwa abisonerwe naryo agakora igikorwa kigira ingaruka mu buryo buziguye cyangwa butaziguye zo kwangiza, gutesha, kubuza, kubangamira ikoreshwa ry'ihuriro rya mudasobwa cyangwa kubuza kugera cyangwa kwangiza programu cyangwa inkuru ibitswe mu buryo koranabuhanga, aba akoze icyaha gihanwa hakurikijwe ibiteganijwe mu gitabo cy'amategeko y'u Rwanda ahana. Ni mu gihe itegeko nimero 60 ryo mu 2018
ryo kwa 28 z'ukwa ryo kwa 22 z'ukwa 8 2018 ryerekeye gukumira no guhana ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga mu ngingo ya 35 ivuga ko umuntu wese ubigambiriye ukoresha mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa ubuza amahwemo cyangwa ushiraho ibikangisho ku muntu bigatuma agira umutima uhagaze cyangwa ubwoba abakoze icyaha gikomeye kandi gihanwa n'amategeko iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi 6 ariko kitarenze imyaka 2 n'izahabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko nanone atarenze miliyoni 2 aba bantu nibamara guhamwa n'iki cyaha nkuko umuyobozi cyangwa se umuvugizi wa polisi yabivuze aba bantu bari buze guhanwa kandi bihanukiriwe bari buze guhanwa rero mu buryo bukurikira barafungwa hagati y'amezi 6 n'imyaka 2 kandi bishyure miliyoni irenga ariko nanone itarenze miliyoni 2 mwabantu mwe mu nyumva uyu mwanya reka mbagira inama itarakabwa cyangwa se mbagira inama y'ingabo niba uzi neza kuri murakinata niba uzi neza kuri murakina n'iyi mirongo bashizeho kazi yako birakureba n'umuryango wawe bayi murabeho baragufunze amezi 6, 7, 8 umwaka mpaka ku myaka 2 sawa hanyuma bitari ibyo rero kandi nanone bari buze kuba baguca amafaranga atari munsi ya miliyoni bivuze miliyoni imwe miliyoni n'igice miliyoni imwe na 800 hafi miliyoni 2 arakuvamo urayatanga abantu mukunda gukinisha imirongo ya telefone muri kunyumva uyu mwanya gafata telefone y'umuntu ukifata ukamuhamagara ntimuziranye ntunamubwire service umushakira ahubwo ukabura mubajije ngo nimero yange wayikuye he ngo none surinde nguri hehe reka mbabwire ko akanyuka shotse kazi yako Rwanda Revenue ndetse na banyiramazu y'ama warehouse baramenyesha ko izo nzu zuzuye kandi zigomba gukomeza kwakira ibindi bintu biturutse hirya nkuko PCF irasaba abacuruzi babikorera bafite ibintu aho havuzwe kureba uko basimbuka rwose bakanyaruka hanyuma bakajya kubifata mu gihe kitarambiranye hanyuma kuko inzu babikamo biriya bintu zaba zimaze kuzura kandi mu gihe barimo bagenda bakira ibindi bitumwa hanze hirya no hino iyi rero ni PCF itanze iritangazo binyuze muri Rwanda Revenue Authority ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro ukeneye ibindi bisobanuro batanze nimero za telefone my friend nuze hamagara uri gukina baragufunga wumvisha ibyo dusomye haruguru baragufunga okay ukeneye ibindi bisobanuro kugira ngo umenye rero niba ujya gufata ibintu byawe watumije bikabiri hariya uraza guhamagara telefone zikurikira ni 07 788 30 06 97 cyangwa se 07 788 30 08 cyangwa se nanone 07 785 85 28 cyangwa se 07 788 50 52 08 cyangwa se 07 788 30 08 86 86 iri akaba ari itangazo riturutse muri PCF reka rero nawe nkubwire ni niba ufitemo ibicuruzwa simbuka vuba niba ufitemo ibintu simbuka okay mbibutse ko rero nanone kandi mu gihe turi kuguma mu rugo mugomba kuguma mu rugo nta mpamvu ituma uva mu rugo urajya he ugomba kuguma mu rugo ukagendera kuri gahunda za leta hanyuma igihe cyazagera bakakurekura ukajya hanze ariko ubu ngubu niba arakurekura birumvikana neza ugomba kuguma mu rugo hanyuma nusohotse agiye hanze bibaye ngombwa kwajya hanze yibuke gukaraba intoki mu gihe yinjira mu gihe asohotse
nagera hanze yirinde gusuhuzanya ibyo mumaze kubimenyera nta mpamvu tubigarukaho ariko twewe turagushakira makuru ya buri munsi umunsi ku munsi aya makuru kugira ngo aze kugira agaciro akamaro nuko nawe uduha subscribe ukaduha care natwi ukadushigikira ugatanga igitekerezo muri comment ugakora like kandi nanone ukadushigikira usharinga izi nkuru zacu mbibutse ko kwihumure TV mbibutse ko kwihumure TV tubategurira makuru acukumbuye kandi amakuru yizewe ariko nanone cyane cyane agaruka mu guhumuriza abantu tukomeza tubahumuriza umunsi ku munsi ariko si ibyo gusa nanone dufite ubuhamya butandukanye twifuza kukugezaho dufite inama zitandukanye ibiganiro bitandukanye twifuza kukugezaho reka nkusabe rero wowe shuti yacu ntudusige ntuje kure tubane umunsi ku munsi kugira ngo tugire byinshi tugarukaho kandi byingira kamaro ndetse byatugirira umumaro birumvikana shuti zanje bakunzi banje aho muherere hirya no hino kwisi muze kugira umunsi mwiza muze kugubwa neza imana nyiringabo ari nayo nyiribambe ari nayo so kandi ari data ibahazi byiza ibahazi uburame kandi mukomeza kuzirikana nabakomeje kugirwaho ingaruka n'iki cyorezo cya COVID-19